Ya reka rero tubasuhuze abakunzi ba televiziyo igihe cy'ubuntu TV. Ni wa mwanya mwiza tujye tugiraho kuganira ku ijambo ry'Imana. Uyu munsi muravugana na Ego Daniel, jyeweho abantu benshi bakunda kunyumva ariko ndi kumwe n'abandi bagabo bashobora kuba ari n'ubwa mbere, reka nabo babibwire ubundi dukomeze. Jye nitwa Nyirinkwaya Jérôme, nkaba ndi umuvugabutumwa w'isezerano rishya. Nkaba nishimiye kuganira n'abavandimwe iby'ubutumwa bwiza. Murakoze. Ego, nanjye nitwa Sebaraza Gustave. Reka nsuhuza abakunzi b'ubutumwa bwiza bw'ubuntu. Abari butwumve bose tubahaye ikaze kugira ngo tubashe gusangira ibyo Data yaduhereye ubuntu. Ni byinshi ntitwabirondora ngo tubirangize, ariko uko dushobozwa nayo nibyo turi bubasangize. Tubahaye karibu rwose. Barakoze rero, tugiye kuganira. Twizere ko abazakurikira kino kiganiro bazahemburwa n'aya magambo Imana iduhaye kugira ngo tuganire. Uko ibyo tuganira ni ibikiza ubugingo bw'umuntu, bikamuvana mu isi bikamujyana mu ijuru. Rero ntabwo turi abantu boroshye, kuko tuvuga ibivana mu isi bikajyana mu ijuru, bivana mu buzima bumwe bikajyana mu bundi buzima. Tugiye kuganira rero ku kintu abantu bakunda kwibaza, kandi si ubwa mbere nyumvishe, niyo mpamvu turi bukiganireho. Abantu bakunda kwishinza ibyaha, nibyo? Kuko mu mutima w'umuntu harimo umutima umushinza ibyaha, umumenyesha icyiza n'ikibi, umutima w'umuntu. Ariko Yesu hari ijambo yavuze mu butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana mu gice cy'icumi, yewe no mu cya cumi na gatandatu umurongo w'umunani. Tuze kuhasoma, Gustave hadusomere uhereye ku gice butumwa bwiza uko bwanditswe na Yohana igice cya cumi na gatandatu umurongo w'umunani. Tuganirire aho hantu. Cumi na gatandatu umurongo wa munani. Aravuga ngo ubwo azaza azatsinda ab'isi, abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka. Iby'icyaha kuko batanyizeye, n'ibyo gukiranuka kuko njya kwa Data, kandi namwe muzaba mutakimbona, n'iby'amateka kuko umutware w'ab'isi aciriweho iteka. Amen. Nubasha Amen. kurekeraho. Rero aya magambo nkuko tuyumvishe, niho nshaka kutuza kuganirira. Hari umutimanama cyangwa se umutima w'umuntu wemeza iby'icyaha, iby'ibyaha umuntu yakoze. Yego. Umuntu ntiyakica umuntu ngo ayoberwe ko yakoze nabi, sibyo? Umuntu ntiyakubita umuntu ngo anarebe kumenya ko yakoze nabi. Ariko muri aya magambo hari igitangaza nabonyemo. Yego. Ngo Yesu agiye kugenda aravuze ngo nzaboherereza umwuka, uwo mwuka naza azatsinda ab'isi abamenyeshe iby'icyaha. None se ko umutima watwemezaga iby'icyaha, ibi bintu biraza gutandukanira hehe? Ese iki cyaha cyemezwa n'umutima? Ni iki cyaha cyemezwa n'umwuka, bitandukaniye hehe? Ese icyo iyo umwuka wera yemeje iby'icyaha bigenda gute? Iyo umutima wemeje iby'icyaha byo bigenda gute? Nawe rero nshaka ko tuza kuganira. Mbahaye ikaze. Turakomeza nyine tuganire, ni ukuganira, ni ikiganiro. Gusta karame.
Ntihari mitandukaniro? Irahari. Irihe rero? Aravuga ngo ubwo azaza azatsinda bisi. Ubundi mu kugwa kwa muntu. Iyo duhereye mu kugwa kwa muntu. Umuntu yabayeho amaze kubaho Imana imaze kurema umuntu imaze kurema yabajije irema ibindi nkuko Bibiliya nyine ibivuga irangije ku munsi wa gatandatu irema umuntu ngo imare kumurema umuntu abaho iramubwira ngo mbese imbuto z'ibi biti byose byo muri iyi ngobyi wemereye kuzirya harimo ibiti byeraga imbuto harimo igiti cy'ubugingo harimo nakiriya giti kindi cyo kumenya ikibi n'iciza noneho satani nawe ngo aze kuza aje kuza aganira na muntu yaramubajije aramubwira ngo ese mu byukuri ngo harya ntimwemerewe mwarabujijwe ntimwemerewe kuba mwarya imbuto ziri muri iyi ngobyi nawe ngo kumubwira Eva aramubwira ati ahubwo imbuto zose zo mu biti biri aha muri iyi ngobyi mwemerewe kubirya ariko icyo twabujijwe ni kiriya giti cyo ku cyo kumenya ikibi n'ikiza kuko umunsi twakiriye tuzagira gute no gupfa tuzapfa aha nawe ngo aze kumubwira amubwira ngo ahubwo icyo ngicyo ntabwo muzapfa kuko iyo ureba kuri kiriya duhereye aho ngaho muri Edeni twahereye sinzi Satani yari izi neza ko ariye kuri kiriya giti cy'ubugingo yari kudemera akaba muri bwa bugingo akaba mu bugingo bw'iteka ariko iramubwira ishaka ko arya kuri kiriya giti cy'iki cyo kumenya ikibi n'iciza iramubwira ngo no gupfa uzagira gute noneho wazirebye imubwira ati ntabwo uzapfa ahubwo uzagira gute uzaba nk'imwe uzaba nkayo uzaba nk'imana umuntu ngo azireba abona n'imbuto zo kuribwa amaze kuzibona abona n'imbuto zo kuziribwa arazifuza arazisoroma ararya icyo gihe rero umuntu uriya mwuka umuntu yahise atandukanywa n'imana ariko nanone aragenda ava atandukanywa n'Imana umuntu kandi yarahari kuko cyakindi Imana yari yamubwiye kuvuga ngo no gupfuzapfa kuri yo yari yapfuye kandi apfagize gute ahagaze agenda abantu bamubona agenda agira gute akora indi mirimo ariko atandukanywa n'Imana ni nicyo kintu cyo kuvuga urupfu tuzadutekereza twebwe abantu sirwe Imana iyizibona iyo ntugutandukana nayo ibona kurupfu ariko twebwe tukabona guhagarara kwizingingo izi ibi byumviro bine ibi bitanu by'umuntu agira akumva ko ariko gupfa noneho rero ngo arangize rero umuntu abaho atazi ikibazo yagize ariko nanone wa mutima nama muri we kuko akibara kurya kuri cya giti cyo kumenya ikibi n'iciza noneho yahise nyine cya kibi n'iciza byahise byimuka ngo birangize ngo bimare kwimuka byimukira harya muri wa bwa bugingo bwe byimukira harya buva ahandi yayoborwaga n'Imana muri mwuka hari hamaze gupfa noneho biza mu bugingo muri cya kintu cya bugingo hariho umutimanama umubwira ko iki kintu yakoze ari kibi n'iki kindi ari cyiza kuko byari bimaze kuza kandi bimaze kuba muri we noneho agiye kubabwiriza ubutumwa aje rero niho nshaka kuvuga yabuzaniye amategeko kugira ngo abashe kugira gute kumwereka kiriya icyo ikibazo yahuye nacyo
amuzanira amategeko niho dusoma hariya mu butumwa bwiza hariya mu rwandiko Paul yandikiye abanyeroma kiriya gice cya gatanu n'umurongo wa 20 ya donc amategeko yaje kugira ngo ibyaha bigwire yaje kugira ngo ibyaha bigwire noneho umuntu abone ikibazo yagize imubwire ngo ngaya amategeko umuntu avuga ati ngego nzabikora ati ngaho genda ukore umuntu arwane n'amategeko yibwira kuko agomba kuzuza ya mategeko agasanga nanone ya mategeko ntacho yakemuraga noneho rero ikikubwirizwa muri uriya mutima nama harimo ico kintu kimumenyesha kibi n'ikiza kimumenyesha kuko yagize gute yakoze ikibi mu mutima nama abantu benshi bazashaka kutekereza kuko uriya mutima nama bagashaka kutekereza kuko ari uw'Imana wavuye muri kira kintu cyo kumenya ikibi n'ikiza mu mutima nama ni cyicaro cyakiriya kibi n'ikiza kuko ariho urubanza rucibwa none hakavuga ngo umwuka wera naza rero azabatsinda adutsinde namara kudutsinda atwemeza ibyicaha none namara kutwemeza iki kintu niho mvuga ngo kwemezwa icyaha ni hahandi twavuze ngo iyo umuntu ataramenya ahora avuga kuko ari umunyabyaha ariko iyo yamaze kumenya neza avuga kuko ari umunyabyaha ariko iyo yamaze guhishurirwa na mwuka agahishurirwa ico kintu cyo kumenya asobanukirwa icyaha akamenya kuko icyaha atari igikorwa umuntu akora ahubwo nico twabaye cyo ahubwo iriya ni imirimo y'ico ngico tugira gute y'ico ngico twabaye cyo nano akavuga ngo umwuka we naza uwo mwuka naza azabatsinda narangiza abemeza ibyicaha jero iyo abantu bagiye ku rusengero cyane cyane batwumva ndashaka ko none ikibazo tugiye kuganiraho abantu bacyumva yego iyo abantu bagiye ku rusengero binjiye ku rusengero hari umuntu basanga ngo bakamwaturira bakamubwira ngo binjire mu rusengero bakamubwira ibyaha bakoze yego sibyo bakamubwira ati twakoze ibi n'ibi sibyo bakagenda bakinjira mu rusengero akababwira ati Imana ibababarire sibyo none umwuka wera yaza akavuga ati ariko ko afite uko yatubwiye umwuka wera yego abyo kuko ibi bintu tuvuga byatubayeho sibyo se turavuga ubuzima bwatubayeho hari ahantu twanyuze tukayatunyura ku kintu bita igikarabiro sibyo se tukakaraba ntibyakubaye hari ikintu bita igikarabiro tugakaraba nyine ku gikarabiro ni ukugenda ukavuga ibyaha byawe warangiza ukinjira ariko nta na rimwe umutima wigeze kuko twarinjiraga twageramo imbere umuntu yakongera kuvuga ibyaha sibyo nanone tugasanga turacyabifite ukibaza se uyu muntu ko twanyuze hariya tukabivuga ibi dukoze ibi ngibi uyu mubwiriza yongeye kubwiriza tubikoreye aha wihaniye gusambana ariko umubwiriza arabuza abasambana ukongera guhaguruka uti narasambanye mu kanya hakongera akaza undi nawe akongera akavuga ibindi nawe kandi wahere hariya uvuga ko wakarabye sibyo urumva mbese ibyo bintu ni iby'abantu bita kumenya ibyaha ntabwo ari iby'abantu bita kumenya ibyaha kuko ni bwa bumenyi bukeya twatangiye tuvuga yuko harimo ubumenyi buke bwo gusobanukirwa icyaha icyo ari cyo yuko dukurikije uko Gustave yavugaga ubundi icyaha si igikorwa wakoze kuko igikorwa wakoze ni ingaruka cyangwa se ni rezilita y'icyaha nyakuri nk'uko Gustave yatangiye abivuga ni ukuvuga kuva Adamu wa mbere yakwimura Imana nyine ni ukuvuga ngo twese abamukomotseho twokoje icyo cyaha noneho bituma icyo cyaha twavuga ko ari icy'inkomoko kibariwe
nyina w'ibyo byaha byose turi kuvuga ibyaha bya kamere ariko icyaha nyamukuru cyari kiriya noneho rero kubera ubumenyi buke cyangwa se dukurikije amadini twagiye tubamo cyo ntago bagiye bakidusobanurira neza ku buryo twumva ko twagiye twiga yuko amategeko ariyo agihanagura cyangwa se amategeko akaba ariyo akiduhesha kandi dukurikije ijambo ry'Imana amategeko nyine amenyekanisha icyaha kandi isezerano dufite bikaba yuko hari uzaza akagaragara mu mpera y'ibihe akaba ari we ugomba gutamba igitambo cy'iteka kizadukuraho ariko buri amategeko yerekana aho kandi ntitukarenga amategeko yerekana icyaha cyangwa yerekana ibyaha kuko tumaze kuvuga ku icyaha icyaha ari ikintu umuntu yokojwe cyo se icyo yabaye cyo cyabaye karande ni karande njye bara harantu ngera nkavuga ngo ubundi ku cyaha ku cyaha ku cyaha nta ruhare mufitemo eh gusa na translation bagiye bakora muri bibiliya zitandukanye hari ukuntu bamwe babishyira mu buke abandi bakabishyira mu bwinshi ariko ubundi cyaha twokojwe nyine ni mu buke nuko habaye hereri ya translation y'abantu bagenda bakora translation ya za bibiliya muri versions zigiye zitandukanye ubundi cyaha kuva Adamu yagikoze uvuga ngo reka tufate mu ntanga z'umugabo yego sibyo za Adamu harimo abantu bose batuye mu isi sibyo se urugero urugero ntanze uvuga ngo abantu bazava muri iyo ntanga ya Adamu bose bazavukana icyo kibazo eh no kuvuga ngo uvuga ngo reka ntanga urugero rw'undi rwumvikana niba umuntu arwaye sida sibyo wende ubu ikoranabuhanga rishobora gutuma utabyara umwana urwaye sida sibyo ariko nuko ari ikoranabuhanga tuvuta kera abantu batari babimenye umuntu wese yari kujya byara yari kujya avukana ikibazo cya sida ubwo bwandu nuvuga ngo umuntu wavutse wese ubwo bwandu arabufite ubwo bwandu rero afite sibyo muri Adamu ni ntekereza ko atari cyo kibazo yamenye akangungarira ngo gatoya wenda nawe za kwishyira amategeko kugira ngo agire Imana yashatse guhishura umuntu Imana yashatse guhishura umuntu uwo ari we kuko icyo twita amategeko nituza kwinjira muri Matayo iraharaza kutubwira hatwereka ko ibigize umutima wacu ari ya mategeko n'ubundi yego nk'uko ubivuze ni ukuvuga ngo Adamu amaze gukora icyaha nta kindi yagombaga kubyara kuko yari yabaye icyaha yagombaga kubyara icyaha yego ntabwo intama yabyara inka ibyara inka noneho abantu aho bagiye kugaragaza ngo bagaragaze icyaha icyo ari cyo bararenga bagaragaza imbuto z'icyaha ko ari cyo cyaha ubundi nyirizina icyaha nihuse ni umuntu yego icyaha ni umuntu ahubwo imbuto zikaba abandi bakita imbuto z'icyaha bakaraho bita icyaha yego ariko byaturutse mu muntu ni imbuto z'icyo ari cyo umuntu rero ni umunyacyaha kuva Adamu yakora icyaha tukitirirwa icyaha urumva n'ibyo joro ni byo twatuma tuvuga nk'uko nyine wari ubivuze nubwo bari bagiye sinzi ubwo nacyumvise ho gatoya duhereye kuri rya jambo mwasomye reka turebe igihe ryavugiwemo yego igeze gusohoka gatoya ko igihe ryavugiwemo ryavuzwe Kristo asa n'uburira abantu kuko yatarapfa ni ijambo yavuze atarapfa ariko yenda gusuhuza iby'urupfu rwe umwuka rero wa Kristo wari utaraba mu bantu yego hari itandukaniro rya wa muntu wa mbere n'umuntu wa kabiri
umuntu wa mbere nta mwuka yagiraga kuko n'abamwimbeye bakizera babonye umwuka ari uko amaze kuzuka Kristo amaze kuzuka nabo babonye umwuka wa Kristo hakaba imyuka ibiri rero hakaba wa mwuka wa muntu hakaba n'umwuka wa Kristo aho uyu mwuka itandukaniye ni wa mwuka wa kamera y'umuntu na wa mwuka wa Kristo sinzi ko icyo kintu kino cyumvikana yego nuko bwa hari imvugo y'imana yo mu gihe cya mbere ya Yesu atarapfa hakaba n'imvugo y'imana ya nyuma ya Yesu subira muri rya jambo mwasomaga Yesu amaze kuzuka aravuga ngo ubwo azaza azatsinda bisi abemeza iby'icyaha n'ibyo gukiranuka n'iby'amateka babyumvise noneho havuga ngo iby'icyaha kuko batanyizeye yego kivuga ngo abivugaga mbere ahubwo akazahabwa wa mwuka uwemeza ko ari abanyabyaha icyo turimo kuvuga pasiteri ni uko bari batari bamuhabwa uwo mwuka nuvuga ngo nibyo turimo kugerageza gusobanurira abazadukurikira kugira ngo babyumve nuvuga ngo icyaha yego n'ibyaha ni ibintu bibiri bitandukanye kuko ubu ngubu hari umuntu ukunda kuvuga ngo ubu ngubu Imana ntikibara ibikorwa nk'ibyaha ahubwo ibara ikintu kimwe kubera ko ibyaha Yesu yarabipfiriye ahubwo ibara ikintu kimwe nko kutizera nko kubivuze icyo yakoze buriya icyo kandi kirakomeye cyane kuko niba umuntu yakubabariye niwemere ko yakubabariye uriyishyuye niba umuntu yakubabariye wowe ntiwemere ko yakubabariye ubaye umunyagasuzugura yego komerezaho nta kibazo urumva ubumusuzuguye kubera iki kandi kumusuzugura buriya kumusuzugura nkeka ko abantu ikibazo bafite twahoze tubiganira ikibazo abantu bafite ni ukutamenya kuko ubundi icyaha kumenya aya makuru turimo tuvuga bakumva mudukurikiye nibyo bikiza kumenya eta y'ikivugwa mbese icyaha imbere y'Imana ko bibiri ivuze ngo umwuka wera naza azatsinda bisi abemeza iby'icyaha kuko batanyizeye ese Imana iri busubira inyuma ijya kubaza umuntu ngo ko wavutse kwa Adamu nicyo cyaha cyangwa igiye kubara icyaha nko kutamwizera kubara ko bakubwiye ko uwo kwa Adamu Imana icyo kintu yagiciriyeho iteka noneho ahubwo se iki ngiki iki cyaha kize gishya kuko icyo cyaha urumva ni gishya mu matwi y'umuntu iki cyaha cyo kutizera ni gishya mbere yasaga nk'aho icyaha akibwirwa na wa mutima namba Imana itanga n'amategeko nk'uko mwabivuze kugira ngo yerekane ko ayo mategeko n'ubundi umuntu ayafite mu mutima we n'ubundi niyo yarasanga mumenyekanisha tudi wafuditse dore wagize gutya dore wagize gutya none Imana izanye icyaha gisa naho ari gishya rwose kandi koko ni gishya mu matwi y'abantu ntabwo ntabwo ari gishya nicyo gisanzwe icyaha cyicisha ni icyaha cyo kutizera yego wacyumvise icyo ni cyo gishya kubona icyo ikindi basanzwe bakizi niyo mpamvu bihana kwica kwiba gusambana yego rero icyo kikaba ari icyaha bazi nacyo bigishwa bakaba bakizi icyo n'abatazi amategeko nabo bari bakizi bikurikije umutima nama wabo abantu bagashaka kurwana no gukuraho cya cyaha nyine kutica kudasambana n'ibindi akaba ari icyo cyaha bariho barwana birukana noneho kuko bahishwe icyaha nyirizina Imana irwana nacyo ntabwo bigeze bahabwa amakuru ku icyo ngicyo Imana aricyo yahongereye aricyo yatanzeho ihongerera umuntu bahishwa amakuru nyirizina y'inzira y'Imana yaduciriye ariyo kumenyeshwa ko Kristo yatubabariye ibyo byaha Bibiliya iravuga ngo urwandiko rw'imihango rwaturegaga arukuzaho kurubamba ku musaraba kivuga ngo yarakuyeho ibyaturegaga kandi nibyo byatwicishaga gusa dusigara tubazwa ngo muremera ko mbishyuriye ni ukuvuga ngo niba utemera kwishyurirwa rero uriyishyurira ariko kurimbuka
Nimo yemera ko wishyuriwe urajya muri rwa ruhande rw'uwizera ko igikorwa cyagukorewe ubukiranutse. Ngese kwire denari ninira? Eh? Ya deni umuntu yarigishye. Eh? Ya deni uko kugishyira. Reka njye nsubire gato inyuma. Kuko bavuze ngo ubwo azatsinda bise abemeza ibyicaha n'ibyo gukiranuka. Nibyo amateka. Ibyicaha kuko batanyizeye. Ubundi iki kintu cyo kwizera tugize ngo tugitangeho definition yacu wenda buki. Twavuga ngo nukwemera kubeshwaho nayo. Aha. No, Imana ibwira umuntu hariya muri iriya ngobyi ya Edeni yagombaga kubeshwaho nariya magambo Imana yari yamubwiye. Ariko aranga ashaka kwibeshaho. Ashaka kuba nk'Imana. Yumva icy'Imana yamubwiye. Kuki uyu muntu yanze? Guriya muntu umwuzuro w'umuntu uriya muntu ntabwo yari yuzuye. Niko umuntu ashobora no kubivuga. Mu bundi buryo kugira ngo akingure kuko harimwa urumva harimwa kandi kanduka kadirisha kari karimo gatuma yumva ikindi kintu kitari icy'Imana yavuze kuko urabona wari umugambi w'Imana kuko kiriya kintu kibaho na Satani abaho mbere nawe arebye Imana yumvaga yazamura intebe yiwe kazamuka ikajya hejuru noneho kugwa kwa muntu kwaje kuza gusanga kugwa kwa Satani ariko kwagize gute kwabanje. No, amuhaye ayo makuru yo muri we nawe yumvise ayo makuru Satani mubwiye. Yesu uzumye muri wasanga adasa n'Imana koko. Kandi yumva kuko najya kuri zira mbuto noneho nawe afata cya kindi kibi cyari kivuzwe n'umwanzi akirutisha cya kindi cyavuzwe n'Imana. Aravuga ati yumva kuko icyo kintu waragize areba za mbuto. Kuko iya tekereza niho navuze ngiraza gutekereza kujya kuri kiragiti cyo ewa niki kibazo cyose ntiva cyaravutse iyaza kuba yari yuzuye muri we nta kantu nakamwe kari kagize ahubwo yagendaga na Bibiliya hunganiye na Bibiliya mwitangiriro yego iravuga ngo abantu banje baranyimbuye yego urumva koko haraho bari barashyizwe haraho yari yashyizwe Imana hashyizwe na rya jambo Imana yamubwiye yego shitanaje amwimura hahandi yarari kitana mutereka handi yego nihe ituma Imana iza kuvuga ngo umuntu abantu banje bagize gute baranyimuye rero ndatekereza ko ibyicyaha ku muntu nukwanga kumva icy'Imana yego iko kwizera ariko Sigezero ne kwa kundi noneho rero kutizera rero nyagasuzuguro nkuko nabivuze no kutizera rero no kutekereza icy'Imana yavuze ntugiha gaciro ahubwo ugafata urundi ruhande rwa Saidi ya Satani akaba ariyo wakumva ego noneho yavuga ngo yaza kubwira umuntu hari akavuga ngo noneho mwuka naza ndagiye ariko zohereza mwuka wera akavuga ngo mwuka naza noneho azabemeza ibyicyaha ababwira icyaha muri totalite yacu noneho azabereka icyaha kuko atari n'igikorwa icyo twagize n'ikindi kibazo n'amadini yaracigishije ntabwo batwigishije icyaha icyaricyo ahubwo batwigishije ibikorwa niko navuga ntabwo ari imbuto ni ibikorwa bikorwa n'iyo kamere n'ibikorwa by'iyo kamere noneho bakatubwira kuko ibyo bikorwa ari byo cyaha noneho ngo aze kuza aravuga ngo umwuka wera naza azadutsinda twemeza icyaha atubwira icyaha icyaricyo ko atari ukutumvira Imana ko ari ukutizeye icy'Imana yavuze ko ari ukwanga kubeshwaho nayo ko ari ugushaka kwibeshaho ko ari ugushaka kuva muri Edeni muri bwa bwiza Imana yari yamuremeye agasohoka akajya hanze akagenda akibeshaho namara kumenya agatahura icyo ngicyo izamubwira n'ibyo amateka kuko iki kintu nyine kugira ngo uhishurirwe n'icyaha iki kintu kugira ngo umenye ibyicyaha bisaba guhishurirwa noneho ukimuka ni nayo mpamvu gushira aba ni nacyo mpamvu kitanashira icyo batura n'icyo birega n'icyo bihana ntabwo aricyo ahubwo bakagombye kumenya umuzi iwo mwuka iyaje ntabwo ahishura bino bikorwa mu muntu
ahubwo amuhishu ahishurije aha itandukano rero rirumvikanye abantu baza kudukukira bagende bumva uzaba ravuze ngo umwuka wera naze yego ntaga ari guhishura ibikorwa kuko ibikorwa amategeko nibyo yarasanzwe avuga ntukice ntukibe ntukasambane ntukagire urumva amategeko arimo aravuga ibikorwa bya kamere kugira ngo yerekane uburyo kamere wa mugana ari nini nabarondora bari abarondora nta bindi barondora barondora izo bikorwa uriya bare babirondora uriya kamera ni imwe ntibebyiri ni kamera ni imwe bujya ntibebyiri uyu mufite twese twayikuye mu muntu umwe ifite nanye niyo mfite cyane rero urumva iyo iki umwuka weraje eko itandukaniro riba kukwemeza noneho kwa kuntu wabaye kwa kuntu kwa kugwa kwa Yesu yigeze kuvuga akantu keza aravuga ngo mu mutima w'umuntu mu mutima w'umuntu niho byose biva rero kuba ariho byose biva aravuga ngo Imana yirondora umutima w'umuntu yirondora ibikorwa by'umuntu kuko niba Yesu bavuze ngo ntugasambane waravuga ati ariko nutekereza n'umuntu urabumaze gukora ito urabamaze kubikora kare nuva kandi gutekereza biva kucyo wabaye cyo rero ntushobora kuharimita utaharimitishije kuba ikindi ubundi uwo mwuka yamaze kuza yahishuye ibyicaha neza idukura muri bya bice by'ibyaha idukura hari iyo kamere iyo hari dorari ubu abantu bararikira ibo biyumva ko ari nk'abatagatifu biyumva kuko ibo bakiranuka ku byicaha noneho abo ngabo agasanga ibo barakiranuka ku babikora hakaba n'abandi noneho banabikoze nabo batafashwe iyo atafashwe nabo aba yumva rwenda aruta wa wundi wafatiwe heye wafatiwe mu cyuho noneho iyo mwuka yamaze kuza ni akagozi kabazirikira hamwe bose karabafata kagafata uyu nyirirari kagafata uyu nguyu wafatiwe mu cyuho kagafata n'uyu nguyu utarafashwe noneho karangiza kakabagira umwe kakabereka yitwa ari nta zuru nta munwa nta gito nta gikuru batarabimenya mu mategeko bumva ko hari ba ruharwa hakaba ba muayene hakaba n'abandi bantu bo hasi batangira kwicamo ibice y'ibyiciro bakurikije ibikorwa byabo ariko umwuka we iyo abihamya we bose abashyira mu gatebo kamwe niho bitandukanye noneho iyo amaze kubihishuramo umuntu iyo umuntu yahishukiwe n'icyo kintu cy'icyaha neza amanika amaboko azamanika amaboko noneho kuko yamaze kumenya icyo ari cyo akamenya icyo ari cyo akumva ikibazo si ibyo akora ahubwo ikibazo afite n'icyo yabaye cyo abihishurirwa nande rero niho bavuze ngo mwuka wera naza naho niho azahabwa icyo kintu noneho ntaba akirwana aranarambarara ntaba akinakora aranarambarara ntaba akinarwana noneho asigara ashaka ikindi kintu niho handava ngo ninde wankiza umutima utera urupfu asigara ashaka ikindi kintu cyamukiza icyo ngicyo ntiyumve ibikorwa kuko ari ikibazo ariyo ugakumva kuko ikibazo ari inde ari we kibazo hari umuntu wigeze kutubwira kera yego aravuga ngo buriya umuntu agiye guca igiti cyarwaye akagenda agahungura imbuto ejo cyakongera kikera kuko igiti nicyo kibazo igiti nicyo kirwaye rero dusa naho abantu bigishije iyobokamana bagiye bavuga bati nimuhungure imbuto bavuze imbuto bati nimuhungure ibikorwa byanyu kandi burya erega baranibeshya abantu ntibinahunguka none se nini kuko uzajya mu rusengero urebe bahaguruke babaze bati umuntu wumva wajya mu ijuru nta cyaha na kimwe afite arabura neza cyane
Arabu ntigeze guhaguruka cyane kubera ko amategeko amenyekanisha icyaha ubundi navuga ko isezerano rya kera nyine ryo ryari mission impossible kugira ngo wakire ubwo bwami bw'Imana kubera ko kugira ngo wakire ubwo bwami bw'Imana byasabaga gutwarana nibyo Yesu yabwiye ko dede byasabaga gutwarana ariko igihe gikwiriye gisohoye yego dutwa ntitwaba tugitwarana ahubwo tubiheshwa no kwizera yego biba birahindutse nukuvuga ngo iyo reference ya mbere yo mu mategeko na nyuma y'amategeko iracyari ikibazo kubera ko abantu barabivangavanga ntabwo bari bamenya gutandukanya mbere y'igihe gikwiriye hamwe n'igihe gikwiriye gisohoye aho hantu haracyari mu kibazo aho kano kano nakomeye mbere y'igihe yenda twifashishe umurongo mu Bagalatiya urwandiko Paulo yandikiye Abagalatiya igice cya kane umurongo duhere ku murongo wa kane maze igihe gikwiriye gisohoye Imana yohereza umwana wayo wabyawe n'umugore kandi wavutse atwarwa n'amategeko ngacungure abatwarwa nayo biduheshe guhinduka abana b'Imana kandi kuko muri abana bayo nicyo cyatumye Imana yohereza umwuka w'umwana wayo mu mitima yacu avuga ati Abba Data nicyo gituma utakirimbata ahubwo uri umwana kandi rero ubwo uri umwana uri numuragwa ubihawe n'Imana ubwo urumva igihe gikwiriye gisohoye mbere na mbere habanje kuba igihe ni ukuvuga ngo igihe gikwiriye habanje kuba igihe kitari gikwiriye hagiye haba ibindi bihe bitandukanye kuko munsi y'ijuru umwanditsi waba umubwiriza ibice bitatu murongo wa mbere haravuga ngo buri kintu cyose kigira ikintu kigira igihe cyacyo mu isi hariho igihe cyo gupfa hariho igihe cyo kuvuka n'igihe cyo gupfa hariho igihe cyo gutera n'igihe cyo kurandura ibikuri hari igihe cyo kurira hakaba n'igihe cyo guseka icyo ni igihe ku muntu ariko Imana yacu kuko nk'inyamigambi cyangwa ifite ukuntu ipanga ibintu byayo n'iyi si yayiremeye ibihe bigiye bitandukanye muri ibyo bihe rero bigiye bitandukanye nicyo twibanzeho iki gihe gikwiriye ni ukuvuga ngo mbere yacyo hari igihe hari ibindi bihe byatambutse haba ibyo by'amategeko bitari bikwiriye noneho haza igihe gikwiriye ari nacyo bamwe numva na ceno iyi turi kuvugiraho ariko bayita igihe cy'ubuntu igihe gikwiriye ni igihe Imana yagaragarije umugambi wayo nyakuri duhindurirwa amateka igihe gikwiriye gisohoye twahinduriwe amateka kandi ayo mateka twahinduriwe si ukuvuga yuko iwanyu yenda nta muntu wigeze atunga igare none uyu munsi ukaba ufite vigo nk'iyi ngiyi iparitse hano imbere ni ukuvuga ngo ayo siyo mateka twahinduriwe ahubwo amateka twahinduriwe kwari ukuba abana kandi tumaze kuba abana duhinduka automatically n'abaragwa yego icyo kintu rero nicyo bataramenya kubera yuko mu isezerano rya kera twari turi mu isezerano ry'ubugaragu ariko none igihe gikwiriye gisohoye kubwo kwizera umwami Yesu duhinduka abana rero kuhinduka abana ntago twigeze tubitwaranira cyangwa se ngo tubikubarire ngo tugire ibintu by'ibikorwa runaka dukora ahubwo twebwe icyo byadusabye ni ukwizera ariko nkuko ego yatangiye yabivuga nyine kwizera nako ni ikintu cyoroshye ariko nanone kugakomerera abantu kuko muribuka ya nzoka bayimanika mu butayu kugira ngo abariwe n'inzoka bakire ubusabe byari ukureba tu ariko nyamara hari abantu batabashije kureba yuko kandi byari ibintu wavuga ko buri muntu wese yakagombye kubakora ni ukuvuga ngo rero uwo murage twahawe ntago twawuhawe kubera yuko hari ibintu twakubariye cyangwa se hari ibintu runaka idini ryadutegetse tugomba gukora ahubwo twabiheshejwe no kwizera rero nyoko mbibona mbona isi ifite icyaha gishya yego mu maso y'Imana ifite icyaha gishya icyo cyaha ni ukutizera kuko ni ikimana ireba ikabara tuye umuntu niyizeye cyangwa yarizeye kandi bibiliya n'abantu umwizera ntazacirwaho iteka utamwizera amaze
kuricirwa gusa nanone hari igihe uvuga kwizera noneho nanone babandi nabo batarumva ubutumwa bwiza nabo bagatangira bati dore aba ni babandi ubwo nagira ngo aho naho hakubite tumenye uko kwizera nyine ubundi muri rusange ubundi kwizera nyakuri kwa kagombye kuba gufite package iyo yose ni lifestyle yum n'ubuzima bwa Kristo mu muntu yego ariko nkuko nyine satani nayo igenda ikoresha abantu bamwe na bamwe hari abashaka kugira ngo bapfo by'ubwo buntu bitwaje ngo aba nibyabararangi nagira ngo aho hantu naho yego reka kwizera tukwizera ubundi tuzana kuvuga neza ku buryo burambuye kuko ntihago twabivuga n'ibintu umuntu yavuga si ibintu umuntu yavuga kuri no minota akazareza imyaka irangira ariko kwizera twanabivuze ubundi kwizera cyo kubanza kugira kukumenyesha cyo kibanza kukwereka iyo miterere yawe nyine buriya nicyo kwaturiwe kuko umwuka waranaza urumva azatsinda abantu abemeza ibyo kutizera bakoze kutizera rero nukuye ni kwa kundi Gustave yatangiriye havuga mu Edeni umuntu Imana yamubwiye ngo gira gutya yeshwaho na aho kugira ngo agira gutya akagira gutya agahitamo kugira gutya urumva ngo iyo rero umaze kumenya imiterere yawe imiterere yawe noneho wemera kubeshwaho n'Imana ariko kwizera kwa kubeshwaho n'Imana kuko Imana uba wemeye guha kwiha cyangwa se kwitanga ngo wihe Imana bari igira gute igutwara uvuye muri kwa kwitwara kwawe urumva ubu buzima bwo gutwarwa n'Imana nkunda Yesu ukuntu avuga aravuga ngo nta na kimwe mvuga nta na kimwe nkora kidaturutse kuri data urumva ubundi ubwo nibwo buzima bwo mu Mana nukube nukugira icyo uvuga nukugira icyo ukora giturutse kuri data yego noneho umuntu we kubera ibyo bamwigisha bamubwira hano urebye kwizera nukongera kuba connected ku Mana nukongera gucomekwa kuri cya giti cy'ubugingo ubundi ugasangira makakama nacyo ubundi kira kintu ngo iby'amateka yuko umutware wabise ubundi abantu iyo banareba cyane ni muzana byumve abantu barashobora usanga no musengera kenshi iyo bavuga bahagarara mu nguni ziri ari nyo bagacaha satani ariko ntibazi satani uwariwe ntabwo bari hariya mu nguni ahubwo uriya wabaye we umuntu amaze kuva kwa Mana gutandukana n'Imana yabaye satani noneho Kristo amaze kuza yabaye wa satani kuko yakiriye ibyo satani yamuhaye yabaye satani noneho ngwaze azaje kumukiraho iteka nibyo amateka kuko umutware wabisi yagize gute akiriwe kwiteka noneho ikibazo cyari kiraje Imana inshinga nicyo uwo muntu icyo yari yabaye cyo noneho yaje gukiraho uriya muntu iki aje kumukiraho iteka amaze kurica nanone abantu ntabwo bamenye kuko iryo teka byaciwe basigara barwana n'ikintu cyakiriwe iteka nta makuru rero abantu bari babona kuko icyo kintu ari ikintu cyarangiye nta makuru abantu bafite kuko icyo kintu cyarangiye aje guciraho iteka icyo cyaha twabaye cyo iyo satani wo mutware uyobora abantu uwutwara abantu ubwo bwami bakoreramo yaje kurangiza ubwo bwami aje kubuciraho iteka noneho ngo tugire gute tubeshweho nawe kongera tubeshwaho nawe rero iyo dutangaza rero ubutumwa bwiza bw'ubuntu nta kindi kintu tuvuga ntabwo tubwiriza abantu gukora kugira ngo bakunde bemerwe n'Imana ntabwo tubwiriza abantu guca kundaraza hariya kugira ngo bakunde babarirwe n'Imana ahubwo yajije gukora icyo ngicyo cya kindi amategeko yari yarananiwe gukorera umwana w'umuntu noneho azaje kugisohoza ngo arangize akagihereza umuntu noneho yagihereza wa muntu utaramenye icyakozwe udafite iryo tangazo kuko uwo mwanzi
uwo mutwara yarangije gushirwa ku ruhande agakomeza kuba independence yaratanzwe ngo imare gutangwa abantu bara kandi ihabwa buri muntu wese ngo arangize abayumvise n'ukuri bajya mu mudendezo bajya mu mudendezo barawumva ariko hari abandi bakiri munsi y'ubu bubata nibo dutangariza ku munsi wa none kugira ngo babashe kumenya bamenye kuko abantu bamenye ibyo amateka kuko umwanzi umutware wabisi yagize gute yakiriwe umuteka kibazo yuko nyine abantu bazi yuko guhinduka umuragwa cyangwa se guhinduka umwana ego ari ukubikorera mu buryo runaka ukubara sorry ukubara mu buryo runaka ariko ntago ariko bimeze kubera ko iyo dukurikije ibyanditswe tubona yuko kuba twarahindutse abana nuko twizeye iyo usomye muri Yohana igice cya mbere umurongo wa 12 uravuga ati yaje mube abe ntibamumenye ariko icyakoze abamwemeye bose bakizera izina rye yabahaye ubushobozi bwo kuba abana b'Imana abo ntibabyawe n'ubushake bw'umugabo n'umugore ahubwo babyawe n'Imana ni ukuvuga kwizera nicyo kintu cyonyine kiduhesha iyo opportunité yo kuba umwana kandi kubwibyo tugahinduka n'abaragwa reka yenda twifashishije uno murongo reka twifashishije abaroma igice cya kane umurongo wa 13 aravuga ngo kuko amategeko atariyo yahesheje Aburahamu cyangwa urubyaro rwe isezerano ry'uko azaragwa isi yose ahubwo yariheshejwe no gukiranuka kuva ku kwizera abiringira amategeko iyaba aribo baragwa kwizera kuba guhindutse ubusa n'iryo sezerano naryo rikaba ripfuye kuko icyo amategeko azana ari umujinya ariko amategeko atari nta gicumuro kihaba ubwo urumva yuko kuba ari ibikorwa twe twakwirata cyangwa twagira gutya dukubita hirya dukubita hino ntago ari byo biduhesha kuba abana kandi ngo binaduheshe n'uwo murage ahubwo umurage tujuru urahita mu kwizera Yesu Kristo aribwo usanga no muri iki gihe amadini amwe namwe yakireye izindi nzira nyinshi zitugeza kuri uwo murage ariko ubundi inzira iracyari imwe niyo ngiyo yo kunyura kuri yo kwizera Yesu Kristo uriya murimo yakoze ku musaraba akaba ari wo twizera ni wo wonyine ni ukuvuga navuga yuko ari inzira ninike nta ya kabiri hari nta nizabaho inzira ijya mu ijuru nimwe wambere wa muririmbyi twubakiwe ku rufatiro rwa Kristo ariko ku by'abahanuzi bahanuye no ku byo intumwa zatubwirije kuko biragendana n'inyabubiri igendana kimwe n'umukenyero ikindi kikaba umwitero nta ni kuri iyo saidu karebyiri twubakiyeho yego tunasoza yego kugira ngo tusoze nuko abantu bamenya ko twari turimo tuganira uburyo umwuka waramenyesha icyaha n'uburyo cyangwa amategeko kuko amategeko twavuze ko yanditse mu mutima w'umuntu yego amumenyesha icyaha ubundi amategeko ntandwa amenyesha icyaha sinzi ukuntu nabivuga amundi amategeko ntamenyesha icyaha ahubwo amenyekanisha ibikorwa by'ibyaha kuko icyo umwuka waratandukanye n'amategeko ajya kuri natire kuri kamere nyine akerekana uburyo kamero y'umuntu iteye nama twavuga ko bose twabyita ngo iki ibyo aribyo byose nyine yakwereka intege zawe aho zishingiye noneho umwuka wera we araza agahishura agatwikurura akamera nk'utwikuruye ikintu cyaje gitwikiriye akerekana ati do kuva uyu muntu yava muri Adamu ni inyoko mbi yego ne ibintu yokojwe ibintu byamubayeho nta hantu bihuriye n'iby'Imana yakoreye muri Kristo Yesu hanyuma rero umuntu twumva ni uhitamo cyakoza twinginga Imana kugira ngo isure umutima we ibimuhishurire imwere ku buryo urukundo rwayo rwose yarumariye muri Kristo Yesu irigirira umuntu hanyuma umuntu niyizera urupfu rwa Kristo ko ari we yapfiriye we kuko ibintu Yesu yakoze ntabwo yabyikoreraga yego bimumarira iki se ko yari mu ijuru yari kubyikorera ngo bimumarire iki yabikoreye umuntu niba yapfuye ku bw'umuntu niba yazutse ku bw'umuntu yazutse kugira ngo umuntu atsindishirizwe icyo twazakigarukaho
cyo gutsindishizwa ni ikintu kiryoha cyane yapfuye kugira ngo urubanza rwabise rucibwe azukira kugira ngo abeho noneho mu buryo bw'ubumana reka rero tubashimire abari badukurikiye naho butaha bye bye bye.